Ya urakoze ngira ngo mbere na mbere twatsinzwe igitego hakiri kare cyane byashuba byabaye nkaho bidukoma mu nkokora kuko match nk'izi ngizi ubundi wirinda gutsinda igitego hakiri kare cyane ariko siko byatugendekeye ahubwo twagitsinzwe hakiri kare twahagaze nabi cyane cyane mu bugarizi ndetse n'amakuvertire ntago yagenze neza yari umupira uva kwa Bale uja kwa Hakim ngira ngo nawe yabonye ukuntu Esen wahagaze ko twadusigaye turi bakeya muri box hanyuma wa mupira awushyira muri box usibye ko nanone na Ali nawe agomba kuba yawukinnye ariko yagizemo kwezita hagati ye n'umunyezamu birumvikana ko iyo manque ya communication yatumye Esen abyungukiramo adutsinda igitego ariko ntabwo byaduciye intege kuko twari twiteguye neza twari twayiteguye neza Rayon Sports kabone ubwo yatangiye dutsinda hakiri kare ariko ntabwo twavuye mu mukino twakomeje kugeza uyu mvura yabaye nkaho ihagarika umukino na Rayon Sports akinaga neza birumvikana ariko nyuma yaho imvura ihise aho tugarukiye ngira ngo na Dezemita yose twagerageje kuba ekipe nziza twari aggressive mu buryo bwose bushoboka imipira ya mbere imipira ya kabiri mu kwanimaje twanarase n'uburyo bwinshi ngira ngo mushobora kuba mubyibuka neza uburyo bwa Muhajiri ngira ngo nka bubiri hari uburyo bwa Didier nawe wakubise umupira ku giti cy'izamu umunyezamu yatakaye ngira ngo rero ntabwo byatugendekeye neza uko twabyifuza kuko twashobora kugaruka mu mukino ndetse tugashaka n'ikindi gitego cya kabiri cyangwa se cya gatatu uko byashobokaga ariko igitego cya kabiri dutsinzwe nanone ku ikosa ryacu nicyo nasa nk'aho kiduciye intege kandi kinjira none ku minota mibi cyane birumvikana byagomba kudusaba imbaraga zidasanzwe ku ekipe nziza ya Rayon Sports yamaze kubonamo ibitego bibiri biragoye kugira ngo ushobore kuba wabyishyura ariko igihe byari bikiri kimwe ku busa mu by'ukuri umupira wabonaga ko ushoboka ko twakwishyura tugatsina n'igitego cya kabiri ariko ya bad enough twashoboye kwishyuramo kimwe iminota yari irangiye ngira ngo birangira match tuyitsinzwe gutyo ariko muri rusange performance y'abakinnyi yari nziza nashima uburyo bagerageje kurwana uburyo bagerageje gushyiramo imbaraga no kugerageza gukina no gushaka uburyo twayobora umukino mu buryo bwose bushoboka nubwo twari twatsinzwe ariko nanone birangiye Rayon Sports twaye amanota atatu yose twaye felicita hanyuma natwe ngira ngo tugategura ibitaha ya team talk nta kintu gihambaye cyarimo yari just kubaha izo mbaraga kumva ko igitego twatsinzwe suko twakinnye nabi ni ikosa ryabaye kandi amakosa abaho mu mukino ikindi kandi yo Rayon Sports yeretse ko wayitinye ngira ngo irakubabaza kurushaho ngira ngo rero twagombaga gutinyuka tukerekana ko turi ekipe mu by'ukuri iri imbere ya Rayon Sports mu manota twaba tumaze iminsi turi muri course nziza yo gutsina amamatch ku yandi ngira ngo ibyo byagombaga nanone kwita biduha izindi mbaraga muri second half ariko no gutuza nanone tugakina ntitugendere kuri rythme ya Rayon Sports ntitugendere kuri pressure y'abafana twe dukina ibyacu kuko twabiteguye dutegure ibitego dutegura amakisho agere imbere y'izamu nubwo bitadukunde ariko byibuze wavuga ko bagerageje kubikora byose kuko twe twabipanze ya ngira ngo ni umukinnyi mwiza ariko birumvikana ko match ya Mukura ntabwo nako ya Mukura yagiye gishuti ntabwo yayikinnye yararwaye match ya Kiyovu nabwo yinjiye mu minota mikeya anatsinda n'igitego muri match twakinye na Kiyovu ya gishuti match ya Magaju ntabwo yayikinnye ariko urabona hagati ya match ya Magaju na match ya Rayon Sports harimo amasaha make cyane twashaka rero ko tuzanamo umukinnyi nanone uri physically fit kandi ushobora kuba yanetraliza Ogera ko ni umukinnyi wakinanye yaba muri club ni umukinnyi baziranye cyane ya national team so urumva ko hari byinshi twari tumwitezeho kuri uyu mukino ikosa ko yarikoze bibaho ngira ngo ntabwo ariko yabyifuzaga nawe yashaka ko ekipe itsinda ubwo ni ekipe yose yatsinzwe ekipe yose yakinnye nabi ariko muri rusange rezita ni kimwe ariko nanone performance navuga ko iratanga icyizere kuri wakoze ubushize kuri match y'Amagaju wari batarakunze abasore bagera kuri batanu basanzwe babanzamo ntekereza ko mwatekerezaga iyi match ya Rayon Sports ko abenshi bagarutse ari titire babanzamo bagaruka mu mwanya yabo
nibyo mwatekereza oya oya nuko wenda abantu niko babitekereza ariko nta gushobora gutegura match utarakina kandi hari ugiye gukina kuko byose ni amanota 3 nyeka ko tuza gutsindwa match y'amagaju ngo turimo turategura Rayon Sport dore kwa atari byiza cyane ahubwo nuko muhajiri yarakiva mu mvune Savio yarakiva mu mvune match fitness yabo ntago yari meze neza akongera ngo uyu munsi wabonye ko bari bafite imbaraga mu byukuri ubona ko n'ubushake bwari buhari bari bafite imbaraga zagije kugira ngo baduhe 100%. Urakoze cyane.